kibaye nta kindi, ni umusumari batsindagiye mu buzima bwawe. Harimo umusumari bashyize mu buzima bwawe, hari umusumari bagushyizeho, baragenda baraguteranya. Hari igihe umuntu agenda akaguteranya, umuntu akagenda akakuvuga nabi, umuntu akagenda akagusebya aho wari bubone akazi, umuntu akagusebya mu rugo rwawe, akagenda akakuvuga nabi. Iyo yose ni imisumari. Ariko Imana ishimwe, aya masaha Imana iranduye iyo misumari yatewe n'abagome mu buzima bwawe. Yesaya niho tugiye gusoma. Yesaya ibice byaho ni 22, turasoma umurongo umwe wenyine wa 25. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Haranditse ngo, Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, ariko uwo munsi, uwo musumari washimangiwe ahantu hakomeye uzakuka kandi uzatemwa ugwe. Umutwaro warujishweho uzacibwa, kuko Uwiteka bivuze. Ndongera nsubiremo. Uwiteka Nyiringabo aravuze ati, ariko uwo munsi uwo musumari washumangiwe ahantu hakomeye uzakuka kandi uzatemwa ugwe. Umutwaro warujishweho uzacibwa, kuko Uwiteka bivuze. Maze nkundira wakire neza ijambo ry'Imana. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Dusomye ijambo ry'Imana riravuze ngo uwo munsi umusumari, hari umusumari washumangiwe mu buzima bwawe. Hari umusumari washimangiwe mu buzima bwawe. Hari umusumari wari uri mu buzima bwawe. Uwo musumari washumangiwemo n'abarozi, washumangiwemo n'abagome, washumangiwemo n'abanyeshyari, washumangiwemo na karande, washumangiwemo n'imbaraga z'umwijima. Ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo uwo munsi uwo musumari washumangiwe ahantu hakomeye. Imana y'amahoro ishimwe. Tuzamurira Imana icyubahiro ku musumari warushinzwe mu buzima bwawe. Uwo musumari urakutse mu izina rya Yesu. Uwo musumari Imana iwuvanye mu buzima bwawe. Hari umusumari wari uri mu buzima bwawe, musumari wakubabazaga, musumari w'agahinda, musumari w'ubukene, musumari w'amadeni. Ijambo riravuze ngo uwo munsi uwo musumari, hari umusumari washumangiwe ahantu hakomeye. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Hari umusumari washumangiwe ahantu hakomeye. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Haleluya. Ndumva imbaraga z'Imana, ndumva gukomera kw'Imana. Hari umusumari. Haleluya. Imana y'amahoro ishimwe. Imana y'amahoro ishimwe. Uwo musumari washumangiwe ahantu hakomeye. Uwo musumari washumangiwe ahantu hakomeye mu buzima bwawe. Hari abantu bari hano bafite ubuzima bwashumangiwemo imisumari. Hari abantu bari hano bafite ubuzima bwashumangiwemo ibihato. Ugasanga ubuzima bwashumangiwemo ibihato. Ibintu byose byaranze, ibintu byose ntibyemera, ibintu byose ntibikunda. Impamvu nta yindi, hari umusumari washumangiwe mu buzima bwawe. Hari umusumari wagushumangiwemo, shumangiwe n'abarozi, abapfumu, hari imbaraga za karande, hari imbaraga z'abakonikoni. Ariko Uwiteka Nyiringabo Imana aravuze. Haleluya. Niko Uwiteka avuze. Aravuze ngo uwo munsi uwo musumari uzarandurwa. Imana y'amahoro ishimwe. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Uwo musumari washumangiwe mu buzima bwawe, uwo musumari uraranduwe mu izina rya Yesu. Uwo musumari ukuwemo mu izina rya Yesu. Hari umusumari wari uri mu buzima bwawe, uwo musumari wagukorogoshuraga, wari utewe mu buzima bwawe. Ariko uwo musumari ugiye kurandurwa ugwe. Uwo musumari uraranduwe. Imana ishimwe. Uwo musumari w'ubuzima bupfuye, ubuzima bwo gupfundikanya, ubuzima butagira igisobanuro, ubuzima bwa bundi uhora wizengurukaho, ibintu byawe byanga, ibintu byawe bitemera, ukadepoza akazi nk'abandi, abandi bakakabona wowe ukakabura, ugasenga nk'abandi, abandi bagatabarwa wowe bikanga. Ariko uwo ni umusumari. Imana y'amahoro itugirire neza. Iyo tuvuga umusumari, hari uko urwara indwara z'amayobera, urarwaye ariko wajya kwa muganga akakubwira ati ndimo ndareba nta ndwara mbona mu mubiri wawe. Uwo nawo ni umusumari. Uwo musumari washumangiwe mu buzima bwawe, umusumari w'ubugumba, abandi bakabyara wowe ukananirwa kubyara.
abandi bakagira abana ariko wowe ukananirwa kugira abana. hari umusumari wo kudashakwa ugahora ibintu byawe bipfa, abasore barakubwira ngo tuzabana ugaheruka bakubwira, uwo nawo ni umusumari. umaze gupfusha ubukwe inshuro imwe ebyiri eshatu, uwo nawo ni umusumari. umusumari urahari mama, uwo nawo ni umusumari, uwo nawo ni umusumari. mana we ariko uzi kubaho nk'abandi, abantu ntacyo wabatwaye ariko ukagira abantu bakwanga, kandi wajya kureba ukabona bakoze ishyirahamwe, uwo nawo ni umusumari. uwo nawo ni umusumari. ariko Imana ishimwe ko aya masaha Imana iranduye umusumari wari uri mu buzima bwawe. hari umusumari washimangiwe mu buzima bwawe, uwo musumari urarandutse mu izina rya Yesu. uwo musumari urarandutse, umusumari. ariko uzi kubaho ukagira inzara iwawe ukabura ibyo ugaburira abana, uwo nawo ni umusumari. ariko uzi kubaho ukagira inshuti zikugendaho, uzi kugira inshuti zikwereka ko ari inshuti, zikwereka yuko muri kumwe muhagararanye, ariko mwamara gutandukanya zikakuvuga. hari inshuti ziri mu buzima bwacu nazo zimeze nk'imisumari, zashumangiwe mu buzima bwacu, nazo ni imisumari, nazo ni imisumari. ariko Imana ishimwe kwije kurandura imisumari mu bugingo bwacu. Imana ishimwe kwije kurandura imisumari mu buzima bwacu. Haleluya. Imana ije kurandura imisumari y'inshuti mbi, inshuti z'indyarya, inshuti zitatwemera, zitwereka ko zidukunda, batubwira ngo amahoro, ariko mu mitima yabo ntayarimo. bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Imana y'amahoro itugirira neza. uwo nawo ni umusumari, uwo nawo ni umusumari. izo nshuti z'umusumari, izo nshuti Imana y'amahoro izigije, uwo nawo ni umusumari. oh haleluya, haleluya, haleluya. ndagushima Mana kutareba nk'abantu. Imana ntabwo ireba nk'abantu, ntabwo imeze nk'abantu. wajyaga ugenda ugatambuka ariko mu buzima bwawe harimo umusumari. wajyaga ugenda ukaryama ugasinzira ariko mu buzima bwawe harimo umusumari. hari imisumari ni myinshi. hari umusumari wo kubura amahoro, hari umusumari wo kumva udatuje, hari umusumari wo kumva impagarara muri wowe, hari umusumari w'igisuzuguriro, hari umusumari mu rugo rwawe hari igisuzuguriro gusa, uwo nawo ni umusumari. Imana ishimwe ko imanuwe no kugukuraho umusumari. hari umusumari washimangiwe mu buzima bwawe, uwo musumari urakutse mu izina rya Yesu. uwo ariko hagize umuntu uvuga ngo birarangiye. haleluya, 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 haleluya. uwo musumari wakwikiwe mu buzima bwawe, uwo musumari washimangiwe mu buzima bwawe, data ukuyemo n'ukuri, data wa twese awukuyemo, data wa twese arawuranduye, data wa twese awigijeyo, data wa twese haleluya yigijeyo uwo musumari. akira kugirirwa neza n'Imana. uwo musumari washimangiwe mu buzima bwawe, ibyawo birarangiye, ako gahinda wagize ibyako birarangiye, uwo mubabaro wagize ibyawo birarangiye. Imana igukuyemo umusumari. zoni mashando wiribirifai. Imana ishimwe kwidukuyemo imisumari. hari abarozi badushyizemo imisumari badutwikiramo imisumari, turagenda aho dutambuka ubuzima bwacu barabuvangavanga, ubuzima bwacu barabutsikamira, ubuzima bwacu barabunaniza, tubaho tutazi ngo ni iki kijya mbere, ibyacu birangirika, ibyacu birapfa. ariko icyabaye nta kindi, ni umusumari batsindagiye mu buzima bwawe. harimo umusumari bashyize mu buzima bwawe, hari umusumari bagushyizeho, baragenda baraguteranya. hari igihe umuntu agenda akaguteranya, umuntu akagenda akakuvuga nabi, umuntu akagenda akagusebya aho wari bubone akazi, umuntu akagusebya mu rugo rwawe, akagenda akakuvuga nabi. iyo yose ni imisumari. ariko Imana ishimwe aya masaha Imana iranduye iyo misumari yatewe n'abagome mu buzima bwawe.
imisumari watewe n'abagome, Imana y'amahoro irayiranduye. Uwo musumari Imana irawuranduye. Ijambo ry'Imana riravuze ngo uwo munsi, Uwiteka Nyiringabo Imana aravuze ngo ariko uwo munsi umusumari, haleluya, umusumari washimangiwe. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Umusumari washimangiwe mu buzima bwawe, umusumari washimangiwe mu buzima bwawe. Umvama, umusumari washimangiwe mu buzima bwawe, Uwiteka Nyiringabo Imana arawuranduye, awukuyemo mu izina rya Yesu. Uwo musumari wari uw'uburwayi, uwo musumari wari uw'amadeni, uwo musumari wari uw'inyatsi, uwo musumari wari uw'agahinda, uwo musumari Uwiteka Nyiringabo awuvanyeho. Uwo musumari awuvanye mu buzima bwawe, uwo mwuka, izo mbaraga z'abadayimoni zakurwanyaga, Data wa twese arazinanije. Izo mbaraga zagutsikamiraga, Data wa twese azigije. Uwo musumari ariko Mana, uwo musumari Mana ishimwe ko iduhanduyemo imisumari. Hari imisumari twatewe, hari imisumari twashimangiwemo, imisumari y'amagambo, imisumari y'uruvugo, imisumari yo kudusebya. Ariko uwo munsi iyo misumari batewe mu buzima bwawe, iyo misumari ntabwo uzongera kuyibona. Uwiteka Nyiringabo Imana agukuyeho iyo misumari. Uwiteka Nyiringabo Imana akuremeye ubuzima bushya, akuremeye icyerekezo gishya. Uwo munsi uwo musumari uzakuka, uwo musumari uzakuka, ngo umutwaro warujishweho ngo uzacibwa. Haleluya. Imana ishimye ko hari imitwaro yari yetamishije ubuzima bwawe. Umutwaro warujisheho, uwo mutwaro uzakuka. Imana iravuze ngo uwo mutwaro uzakuka, uwo mutwaro uzakuva ku bitugu, niko Uwiteka avuze. Uwiteka Nyiringabo Imana akuvanyeho uwo mutwaro. Uwiteka Nyiringabo Imana akuvanyeho ubwo buretwa. Uwiteka Nyiringabo Imana akuvanyeho icyo gisuzuguriro, akuvanyeho icyo gisuzuguriro akuvanyeho izo mbaraga, akuvanyeho iyo myuka. Haleluya. Myuka ya nyirakagenza, imyuka y'ubukene, myuka y'igisuzuguriro, Data wa twese ayigijeyo. Ariko mwazamuye Imana icyubahiro, zamurira Imana icyubahiro niba wumva gukomera kw'Imana. Zamurira Imana icyubahiro, zamurira Imana icyubahiro. Imana yacu niyamamare. Ngo uwo munsi umutwaro, ngo imitwaro yose yari iri ku buzima bwawe, uwo munsi izacika. Ndashima Imana ko itareba nk'abantu. Ndashima Imana, haleluya. Ntabwo irobanura ku butoni, yiza kubirobanura ku butoni. Ahawe ntihaba hakibukwa. Imana ntirobanura ku butoni, Imana ntirobanura ku butoni, Imana ntirobanura ku butoni. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Imana ntabwo irobanura ku butoni. Imana yacu niyamamare, ntirobanura ku butoni. Uyu munsi Uwiteka arirahiriye ngo uwo munsi, uwo musumari washimangiwe. Ariko umva iryo jambo, ngo umusumari washimangiwe ahantu hakomeye. Umusumari washimangiwe ahantu hakomeye mu buzima bwawe. Satani ubundi yajya kukugirira nabi, areba ikintu kigufitiye umumaro, icyo kintu akaba ari cyo aza agafataho, akagutera guhora urira. Uwo nawo ni umusumari. Uwo musumari washimangiwe ahantu hakomeye. Imana y'amahoro uwo musumari iwukuyeho mu izina rya Yesu. Uwo musumari irawuranduye, niko Imana y'amahoro ivuze. Uwo musumari irawuranduye, niko iyera ivuze. Ndagira ngo nkubwire ngo iyera ntabwo iginanirwa, iyera ntigitsindwa. Iyera irahambaye, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Ariko ngo uwo musumari washimangiwe ahantu hakomeye, ngo uwo musumari uzakuka. Washimangiwe ahantu hakomeye, ariko uwo musumari ugiye gukuka mu izina rya Yesu. Uwo musumari urakutse mu izina rya Yesu. Uwo musumari urarandutse mu izina rya Yesu. Uwo musumari urarandutse. Uwo musumari urarandutse. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Uwo musumari urarandutse. Haleluya. Urarandutse mama. Uwo musumari urarandutse. Ayi Uwiteka we. Uwo musumari urarandutse. Imana yacu niyamamare. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Yesu arashoboye, nta kintu kimunanira. Ngo uwo musumari none ahanga zamura kwizera kwawe. Hari umusumari w'uburwayi bwari bukuriho. Hari
umusumari w'amadeni, hari umusumari w'igisuzuguriro, hari umusumari wo kutubaka, umusumari wo guhora upfusha ubukwe. Ninde wapfushije ubukwe? Ni wowe. Ninde byanze? Ni wowe. Ninde byanze gukunda? Ni wowe. Imana y'amahoro igukuyemo uwo musumari mu izina rya Yesu. Izo mbaraga z'abazima Imana izigukuriyeho, izo mbaraga z'abadayimoni Imana izigukuriyeho, izo mbaraga za nyabingi Imana izigukuriyeho, imbaraga z'abakonikoni Imana izigukuriyeho. Uwo ni umusumari washyizwe mu buzima bwawe. Imana igukuriyeho uwo musumari. Imana y'amahoro irakurengeye kandi ikubambiye amahema. Haleluya, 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 haleluya. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Izina ry'Uwiteka nirishimwe, izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Umwami w'abami yamamare. Imana ishinguye umusumari w'agahinda muri wowe, musumari w'umubabaro, musumari w'ubukene, burarangiye mu izina rya Yesu. Ntabwo uwo musumari uzongera kukubabaza, uwo musumari ntuzongera kukunaniza. Biremwe nonaha, ntabwo ari ibya kera. Uwo musumari byawo birarangiye, uwo musumari byawo birarangiye. Birarangiye mama, birarangiye. Ni Uwiteka avuze ngo uwo munsi uwo musumari washimangiwe ahantu hakomeye uzakuka, ngo ndetse n'uburezi, ngo n'umutwaro bagushyizeho, haleluya, nawe uzakuvaho. Imana ishimwe, Imana ishimwe ko uyu munsi muri aya masaha Imana ikuvanyeho umutwaro, kandi Imana ikuvanyeho igisuzuguriro, Imana ikuvanyeho imbaraga mbi, kuko ari Imana ishobora byose. Haleluya, ngo uwo musumari washimangiwe ahantu hakomeye, haleluya. Ndagushima Mana ko uwo musumari urandutse. Musumari abagusebeje, bakuvuza amagambo, hari abantu bakuvuze nabi, icyubahiro n'ikibi cy'Imana, ariko abo bantu bakuvuze nabi, igihe kirageze ngo bakorwe n'isoni, igihe kirageze ngo bamware, igihe kirageze ngo basebe. Haleluya, igihe kirageze. Imana iguhereza umugisha. Nge ntabwo ndi butinde, narinje kukubwira ijambo ry'Imana, nkubwira ngo umusumari washimangiwe ahantu, umusumari washimangiwe mu buzima bwawe, amadeni yashimangiwe mu buzima bwawe, ubukene bwagushimangiwe mu buzima bwawe, mwuka w'inyatsi nacyo ni ikibazo. Haleluya, ariko Imana y'amahoro ishimwe ko uwo musumari urandutse. Imana y'amahoro ishimwe ko uwo musumari Imana iwuranduye, Imana iwukuye mu buzima bwawe. Uwo musumari Imana iwuvanyemo, Imana iremye ikintu gishya kidasanzwe. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Reka nkubwire ngo Imana y'amahoro iguhereze umugisha. Reka nkubwire ngo Imana y'amahoro nikomeze kukwiyereka. Niwizerera muri iri jambo umusumari urakuka. Niwizerera muri iri jambo umusumari urakuka, uraranduka. Hari umusumari wari uri mu buzima bwawe, hari umusumari Satani yateye mu buzima bwawe, ariko avuga ngo mu izina rya Yesu Kristo uyu musumari urava mu buzima bwanjye nonaha. Akira kubohoka. Vuga ngo mu izina rya Yesu Kristo ndakira kubohoka, ndakira ubuzima, ndakira imbaraga, ndakira ubutsinzi, ndakira. Haleluya. Uwo musumari ibyawo birarangiye. Uwo musumari intambara zawo zirashize. Umusumari washimangiwe mu biganza, washimangiwe mu mubiri wawe, uwo musumari birarangiye. Akira ubuzima. Uwo musumari birarangiye mu izina rya Yesu. Akira ineza y'Imana, akira gukomezwa n'Imana, akira kurengerwa n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen.